Mama, ko mbona uri kure cyane mu bitekerezo? Mwana kakana karagiye. Mwana wawe ugiye gusangira n'abandi bana ibyo bisu, ngaho genda mwirire ibisuguti, mwana Mureke wanjye. abagiye gukina n'abandi bana. Ntagenda arye. Mwana wa yo. Nshobora nte koko? Umugabo wanjye se ko mbona yarakaye, abaye? Hoya mwana wanjye, ntabwo yarakaye, ahubwo kuva na kera umwana wanjye aritonda. Magorwa aritonda cyane. Ariko ubundi mama, kubera icyo wanyise Magorwa? Gushatse kuvuga? Oya, ntabwo uri Magorwa. Iri zina rero mpora nkubwira kuva mu bwana bwawe. Magorwa ni izina ry'amateka, ariko ubundi uko ubona kariya kana kawe kitwa Mugisha, nawe uri Mugisha. Uri Mugisha. Magorwa ni izina ry'amateka, nushaka uzanarireke ntitukajye turivuga. Aritonda cyane umwana. Nyamara mama, mbona izina Magorwa rigiye kunyokamo. Oya. Kaka nakumira se, ayo maganya ufite nk'aya Yeremiya n'ayiki? Ufite ikihe kibazo? Oya, reka nkubwire, nkurikije ukuntu umwitaho, ukuntu nabonye mbese ibintu byose ubikora pe, biragaragara ko wajya ugira ngo ahari ni umubaba, ariko ibyishimo byinshi bimera nk'uwababaye buryo, ariko ubundi Uburyo aritonda. mbona amaso yatukuye yanarize. Oya. Yabaye iki? Oya mwana wanjye, mwana wanjye arishe bararira se? Oya mama, oya mama, ntabwo yarize pe, ntabwo yigeze arira. Yitonda cyane. Turyo aba ari dukeya. Uru rugo uretse bose, ariko ubundi ubu ngubu ibi bifoto bya bosi ajya guheheta biri kunyuzuriza telefone. Ubundi uwabibwira mabuja, ngiye kumuteza mabuja biriya byanyihesha ubufaranga buke buke, wenda nanaboneraho bakanyongeza. Ariko se aba bantu nabo barakennye? Ngiye guhamagara mabuja. Mabuja! Mabuja! Se nkuriya arambaza iki koko? Si wowe wahamagara ubwo? Mabuja! Kanjye kumwita mbaza. Mwana ngwino, ngwino mpobere mwana wanjye, ngwino. Umva agahinda ufite, tuza nzabona umwanya tuganire. Icara neza mwana wanjye, icara. Ikintu cyanzanye ni ukukuganiriza, iyi ntimba yose ukayishyira mwana wanjye, sibyo? Tuza mwana, ariko Imana ishobora byose, mwana wanjye azongera ajya aseka koko. Mabuja! Bita ariko. Tena kunyara. Ndagushaka. Ubaye iki? Uranshaka njyewe urifatwa kwamamagara ngo uranshaka. Nanjye nawe ndi ukoresha undi. None se ko naje kugukomangira ku cyumba ukanga kuza? Ukomanga se wishyura inzu ubundi? Ntagushakaga nye. Unshakaho iki nyine ko nkubaza? Ku mabuja, nushaka umfate neza. Mufata neza se uri umugabo wanjye, uri igiki cyanjye? Mbwira icyo ushaka, vugishwa vuba vuba. Ese ubwo wabwira umuntu gutyo akaba akivuze ikintu? Ahe ngaho rero. Vuga ibyo uvuga ariko ubundi. Mabuja, hari ibanga nyamara mfite. Nyine ibanga ryerekeranye n'iki n'amakorwa. Ntabwo wibuka ibintu nari ngiye kukubwira ukanga ko mbikubwira. Ngaho mbwira, mbwira. Ese ko wicaye hasi ubaye iki? Ibyo nyine nkubwire neza. Mbwira nyine. Kukwereka ibintu ewana. Nzahita nkuhemba. Sura bino foto. Uyu muntu uramuzi? Uretse. Iyi si ya nda yari iri kumwe n'amagorwa ejo bundi igiye mumenaho amazi. Ndaya? Hose nkavuge ngo uvuge. Keri! Nta kintu nzajya kukwereka. Keri! Ngwino nkwereke, ngwino uzane na Olivier. Nimuzane. Nimuzane mbereke cyakoze akanako. Umva akanakumira. Nimundebere rya shyano ngo ni Magorwa. Nyina yanshinze. Reba, narayikubwiye sister, narayikubwiye. Mabukwe nyine yicaye. Yicaye. Umukobwa gutwaye umugabo neza neza. Utongeyeho nyoko se ntabwo nabyumva. Mama wanjye. Si mabukwe se? Ni mama wanjye. Mabuja gufone yanjye ujyane. Uceceka nawe uvuge make akena. Birabikuyeho. Ese nabikuye he? Si wasabye uruhushya. Wese urambaza iby'uruhushya nkandori rwose. We peti nagukubita ngewe utajyaho nimwe byo bya kera mvo mu cyaro. Uzabaza. Nawe ndagukubita. Wowe unkora. Uretse nawe na bosi ntiya. Umaze kubyimba. Cyangwa nuko ndi umukozi. Umaze kubyimba. Ntimukatubone mu masahani sha natwe twavamo abantu bazima. Ugasa. Tanda. Ingabire yanjye shashiri njye mu kazi shiri nakererewe amasaha yamfashe shiri ariko nakererewe ndabizi ariko ntabwo bitwara umwanya munini. Uruhande rumwe meze neza ariko urundi ruhande ntabwo meze neza. Iki kihe kibazo bibu? Akoze ntabwo wibuka ko nakubwiye ko nshaka umwana koko. Ibyo ndabizi kandi urabizi ko ndi kubikurikirana subizi. Kugeza ryari ntabwo uramubona? Ese mama wiwe barabana? Ese bimeze bite? Nshaka mbere umwana abana na mama we. Sibyo ntabwo natera iya mbere ngo ngende ihita mfata umwana gutyo sibyo. Birasaba process nkamubwira uko nyene umwana ntabwo ari ibintu ndahita bikunda ako kanya ariko mbere niyo numvisha abana b'abaturanyi barimo bararira nanjye ubwanjye ngira ikibazo kuko imyaka tumaze rega ni myinshi. Ese urabona njye ntashaka uwo mwana? Subiza ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Nimba ari ikintu mfite cy'agaciro mu buzima ni wowe ntabwo nakubeshya subizi nta kintu wansaba ngo ndeke kugikora ariko please ihangane sibyo tubigenze gake kandi umwana agomba kuza sinawe gusezeranyije. None se basi wabonye ahantu atuye? Njye ahantu atuye narahabonye. Nta kuntu twajyana se basi nkanamureba niyo namureba gusa. Ariko ntabwo ari ibintu byo guhubukira sibyo. Ubu se nk'ubu ngubu tugiye kumureba tugasanga mama we naho hari. Urabizi se nyine ahubwo se ahari wabibwirwa neza nyine bibi ni ikibazo ntabwo ari ibintu byo guhubukira nyine niko ndikubwira ni ibintu byo kwitondera. Kuki uba utari kunyumva bibi? Ntabwo nakitonda ntise. Njyewe nakubwiye ikibazo mfite. Njyewe umva agahinda kanjye wumve n'ukuntu ndemerewe mu mutima. Bibi ikibazo ufite ndakizi sibyo? Ikibazo ufite ndakizi. Okay, urabizi kanisha akazi sibyo? Hanyuma hari ahantu nabonye inzu yindi twakimushyiramo ubwo turagenda tujya kureba umwana ubundi tuhita tujya no kureba iyo nzu. Nta kibazo rwose tugende kuko ndanagenda gutya nta kibazo tugende. Okay baby nari tugende. Sawa. Ariko kiriya cyana nzajya muranyurwanira na kariya kagabo koko. Kiriya cyana ngomba kujya nkijya njyenyine natuje nta n'ikibazo nifite ahubwo kariya kagabo ngenda mbona nzanakica. Ko kiriya cyana mba numva ngikunda kiriya cyana. Umwubaga akanya nakabaye nagiye no kukirebera. None kariya kagabo ubu ni ukugenda nkashwana nako ngaserera nako ndagasa. Kiriya cyana ngiye ngomba kugipangira ibindi bintu kabisa kuko kariya kagabo karanzonga kariya kagabo ni n'ak'amafuti gusa nzajya nyirira n'ubundi nta yindi mishinga ngifite ariko kariya kagabo kacyo ngomba kugapangira izindi kabisa. Ye kariya kagabo ngiye kugapangira ahubwo kiriya cyana kuva tunafitanye gahunda reka njye kukireba kuko kariya kagabo ko ndakica ni noneho ndagasa. Tifre none sima ukarazeza. Hari icyana man ngiye kureba hano hirya, cya kibebe njya nkubwira man dukundana. Sasa cya kintu numva ngo ni umugore w'amagorwa. Kana nako kaniga man, kariya kaniga ubwo rero uzi gahunda mfite si kariya kaniga, rero ngenda ndashaka kugakura no ku bintu. Ha bro, wagira ukakuneza abana. Reba cyangwa ubagaza cyawe Livingstone, none ngo ugiye kureba umugore uriya mugore ushaje koko. Man, nawe ugiye kunca intege. Ay, ibyo ntabwo bibaho. Siko nabaye nk'umusazi. Umuryango wacu ukora ibintu by'intare, none umva ibintu urimo. Akomana mfashe, nubwo ngiye gusubira mu bintu by'inkundo njye na Magorwa, sibizambabaza nka mbere pe. Bwa mbere naramukunze arambabaza, sunizere ko ubwa kabiri bwo atazambabaza. Mana we, Mana ndakwinginze pe, uyu munsi mpora nsenga nkusaba, ndakwinginze ujye unyumva. Ngiye nabaye nk'umusazi man, ruriya rwana nararusariye, ariko n'ubundi reka nkubwire, uriya muniga ndabizi neza ko nubwo yakigigiye ntabwo ari uwacyo, uriya mupeti ni uwanjye. Asima ubona uriya ari umugore ushaje ku buryo ngiye kumukunda byantera stress. Waretse nkamukunda nkugushuka man. Ewe uriya mugore arashaje, ngiye nshobora no gukaraga ibyana birenze. Ase ninde wakuncumitse man, ngiye ndi mu rukundo n'umuntu naranamusariye urabizi, nubwo ari umugore n'ubundi ntabwo aranabyara abana benshi, akana kamwe gusa. Ubwo si ibyo gusenya urugo rwa numva byari neza. Ndanamukunda sinzanamugira umugore, ariko giye cyaramaye numva n'ibyadanjye ndashaka kukigira icyanjye nkankirira njyenyine nanatuje. Kariya kaniga mbabarira ntuncike ngiye kuko gahunda mfite none niyo kukica, banze nanabikubwira. Kuraburiza man, ngenda naguteza abantu, naguteza peri kabisa. Ibyo ntabwo ari byo mu muryango. Sorry petit frère man, tuzi wari wajya mu rukundo ho na rimwe? Bro, njye njya mu rukundo nta tungana, nese njye njya mu bagore. Ibaza umusore nkawe ujya mu bagore. Siko man, uriya bebe njyewe imyaka yose muzi. Ujya wireba man, reba ukuntu cyangwa uhagaze. Nakabaye narabyibushye man kubera uriya mwana, ariko kariya kaniga karanzonze. Ako kaniga ibaze nawe umuntu witwa Magorwa yarantwaye cyane amwe mu mujyi. Wallahi nta kigutwa nyine barangana, nawe shaka icyo mungana. Ubu tuvugana none mfite na gahunda nacyo ngiye no kureba. Bro, ibyo ntabwo ngiye wabinkora. Kandi seriye petit frère gusa wihangane, ndabizi ko ndi kuraburiza, ariko reka ndusenye n'ubundi narabitangiye, reka mbisoze. Genda guteza abantu rero. Man, ntago nakubeshya. N'ubundi niba ari nanjye waruje kureba ahubwo ubwo wamerekeza wakomeza izawe, ngiye niyo gahunda mfite ewana nta wundi mushinga. Reka genda wenyine ntabwo ngiye. Kiriya cyana nakigize umushinga kabisa ewana, sorry kabisa. Habaye iki se kandi none? Umuhungu yarasaze kabisa. Ahubwo ibyo bigize none uwo munsi kabe kashobotse. Abibonye ibaze ko agenda agasomana n'abandi afite umugore. Nawe rero mwana wa uyu si wowe? Si ni ibiki? Oya, nyine ndimo ndabaza, uyu si wowe? Njyewe. Uyu Amagadarina. Magorwa.